Haciye igihe ndatera amagi. Nitwa Karasira Aje Queen Gloria, mwita ku kiganiro tw'ikirukano bikorwa na Ashimari. Ashimari tamukuta abana bamukuta mwese. Ngaya nguko rero, rugo rwatoha, urabona yuko rwose ibintu byari bitangiye kugenda bikomera cyane. Yampaye inka, rugo rwatoha, ndababitorashye. Dore da, namwe murimo kugenda museka, murimo kugenda museka se kuntu rwose inyamaswa zose zahuruye zigiye kujya kurara ririya rushanwa, cyangwa murimo kugenda museka kuntu akanyamasyo kagiye gusigara inyuma bakabikagasiga? Sha, ntawamenya, reka turebe. Rugo rwacu rero, izindi nyamaswa nazo zigira gutya zifata inzira, zirakweta, zijya kwirebera ririya rushanwa n'izahatangwa. Yampaye inka, rungu rwato, ni mundebere kuntu inzovu, mundebere rwose impyisi mahuma, mundebere ingwe, mundebere ibisamagwe, mundebere inkwavu, mundebere mbega inyamaswa kuntu ari nyinshi, ari uruvunganzoka. Ndebera kuntu birimo kugenda bigenda igihiriri byihuta. Yampaye inka, rungu rwato, uzi yuko rya rushanwa ubanza rigiye kuba? Rungu rwato, ntabwo byoroshye pe. Rugo rwato rero, inyamaswa zose zimaze guterana, hanyuma zitoramo umusifuzi ugomba gusifura, ugomba gusifurira bakamena akanyamasyo, zigatangira gusiganwa. Yampaye inka, rungu rwato, ngo ndeba bitoroshye. Rugo rwato rero, inyamaswa zose zihuriza ku nzovu, ziyisaba yuko ariza kuba umusifuzi w'iri rushanwa ryo kwirukanka rya bakame n'akanyamasyo. Yampaye inka, rungu rwato. Sha, rungu rwato, ntabwo byoroshye pe. Reba kuntu ibinyamaswa bitangiye kugenda byirukanka gihiriri rwose, bigenda bijya aho irushanwa ryagomba kurangirira, kugira ngo bigende birebe rwose uza kuhagenda atsinda. Mbega mbega, reba kuntu bigenda byirukanka, ivumbi rigenda ritumuka. Mbega irushanwa ko ndiba ritoroshye uze koko! Rungu rwato, ntabwo byoroshye pe. Rwato rero, isaha iragera, inzovu ivuza umutonzi wayo, hanyuma irushanwa riba riratangiye. Yampaye inka, rungu ngo ndeba bitoroshye. Sha, rebera kuntu rwose irushanwa n'isa rigiye kujya riratangira. Rugo rwato rero, bakame igira gutya isimbuka rimwe, irirukanka, irazimiza, iragenda, akanyamasyo igasiga inyuma, hanyuma birakayobera. Yampaye inka, rugo rwato, ni mu ndebere kuntu bakame igize gutya ati "Phew." Taruka rimwe, irirukanka, irazimiza, akanyamasyo kabura ahantu iciye. Mbega mbega, rakuruka bakame kirukanka, rakuruka irukanka, ubutwi kabushyize inyuma, ububoko imbere, ubuguru inyuma, ububoko imbere, ubuguru inyuma. Mbega bakame kwirukanka mpanye nka wagira ngo hari ikirukankanye! Uzi yuko ngire ngo bakame iri buze kugerayo, ikagenda, akanyamasyo kakaza kuhagera yaruhutse, yanatetse. Runga rwato, ntabwo byoroshye pe. Ubuse kuko biraza kugenda bite, ko ndeba akanyamasyo bitangiye kukayobera rwose irushanwa rigitangira? Ubuse koko kazarusyaho? Reka nze nibe pe. Runga rwato, ntabwo byoroshye pe. Rugo rero, mu kanya gato bakame abageze kure cyane. Yampaye inka, rugo rwato, ni mu ndebere rwose akanyamasyo bakeretse igihandure. Rero kuntu bakame yarenze, yagiye igera kure cyane. Ubu se ko ndeba bakame yirukasi ikagenda ikagera kure cyane, aka kanyamasyo kaba katagiye kuyivamo kakavuga kati "N'ubundi yansize, ntacyo nduhira"? Ubu se kaba kagiye gukomeza kagatwaza, kakareba yuko kasoza irushanwa, niyo rwose kaza kuba akanyuma ariko kakagerayo? Ubwo ko bigiye kugera bite? Rumwe rwato rero, katwongere twitse gatoya, tuze dukomeze umugani wacu w'uyu munsi wa bakame n'akanyamasyo, turebe icyaje gukurikiraho nyuma y'uko bakame yari igasize, ikakanikira, kagasigara gasiganuza kayobewe iyo yaciye. Inyamamare twese, inyamamare twese, turabadacagara mu mihigo, turi intwari, turi ingenzi. Okay, ishaka n'ishema vraiment tuzabihorana iteka indahinduka. Nitwa Kariza Karasira Blessing, niga mu kigo cy'amashuri abanza cya Rumuri. Nkunda kumva umugani mu kiganiro Ijwi ry'Urungano gikorwa na Hashimani. Hashimani ndamukunda, namwe abana mumukunde. Not feeling well. You have a fever, mommy can tell. Rest, little baby. Nguko ngayo rero, rungo rwato, ndabibona rwose mwishimye cyane, murimo kugenda mukomera amashyi abo muri Hashi Kids Studio ndetse n'Inuma Media kubera uyu mugani w'akataraboneka turimo kugenda tubagezaho. Yampaye inka, rungo rwato, reka ndebe pe. Rugo rwato rero, muri ako kanya icyo akanyamasyo kashoboraga kubona ni umurizo wa Bakame n'akavumbi kagendaga kayitumuka inyuma. Yampaye inka! Rugo rwato ngo ndeba rwose, akanyamasyo karanga katorohewe. Reka ndebe pe. Rugo rwato rero, Bakame ageze munsi y'igiti gifite igicucu cyiza, aritonda ati: "Reka nduhuke iminota mike, akanyamasyo ntigashobora kumfata." Yampaye inka! Rugo rwato, nimunyumvire kuntu rwose ino Bakame irimo kugenda yibwira. Icyo utazi ni kimwe sha, buriya sha icyizere kiraza amasinde. Ushobora kwirata ngo ugiye kuruhuka ngo akanyamasyo wagasize, utekereza yuko wenda kavuye mu irushanwa sha, nako ugasanga kakomeje gutwaza, ugasanga karagutsinze. Reka ndebe pe. Urubuga rwato rero hari hashyushye cyane, maze Bakame agatotsi karamutwara, maze atangira gusinzira, ndetse atangira kugona. Yampaye inka! Rugorata, nimunyumvire kuntu Bakame irimo gukubita umugoni, irimo kugenda igona, irahirita rwose. Dore ka gatotsi karayibye nabi yibwiye. Sha, wabona iki gitotsi aricyo kigiye kugukoraho. Ubundi se wajyaga gusinzira usinzira iki? Wabuje kwiruka ukajya kuruhukira muri dushe yenda ziri hariya irushanwa rirangirira, nawe ngo uraruhukira munsi y'ibiti. Uretse uzureye yuko rwose uwo mugono wawe utagiye kugukoraho. Reka nze ndebe pe. Ruguru hato rero, hanyuma Bakame agira gutya arota neza cyane. Yampaye inka! Ruroto, ni mu ndere kuntu karimo kurota katsinze, kamanika amaboko. Mbega inzozi ziranga Bakame yari irimo ko ndeba itari yoroshye. Ruguru hato rero, ako kanya akanyamasyo kaba kageze hafi y'aho umurongo wo kurangiriza isiganwa wari uherereye. Yampaye inka! Rungo bato, ni mu ndere kuntu akanyamasyo karimo kureba imbere, kakabona Bakame rwose ntabwo irahagera. Uzi yuko ka kanyamasyo kakomeje kagatwaza, kakanga gucika intege rwose, kakavuga kati: "Sha, ndakora ibishoboka byose yenda nsoza irushanwa." Sha runga rwato, wabona katagiye guca kuri ino mvuna muheto irimo kugenda ihirita igona. Reka nze ndebe pe. Rugo rwato rero, ku murongo Bakame n'akanyamasyo byagombaga kurangirizaho, inyamaswa nyinshi zari zihari zitegereje kureba uza gutahukana intsinzi y'uwo munsi. Yampaye inka! Rugo rwato, ni mu ndebere kuntu rwose inyamaswa zuriye ibiti, izindi zikurira imisozi, izindi zikagenda rwose zikegama hafi y'aho umurongo wo kurangirizaho wari uri, kugira ngo zirebe uza gutahukana intsinzi. Mbega mbega, rungo rwato ngo ndebe bitoroshye. Rugo rwato rero, akanyamasyo gakomeza kugenda kegera wa murongo wo gusorezaho. Inyamaswa zikabonye zigenda zigakomera amashyi, zigenda zivuga ziti: "Oye, oye, oye, oye!" Yampaye inka! Rungo rwato ngo ndebe, inyamaswa zarangana nazo zafanaga kariya kanyamasyo. Sha, ubanza zose Bakame yarajyaga izirata, none zibonye akanyamasyo ziravuga ziti: "Sha, tsinda batsinde!" Yampaye inka! Rungo rwato ngo ndebe bitoroshye. Ubu se ko ndeba akanyamasyo kari karimo kugenda gasatira hafi y'aho umurongo wari uri, katari kagera aho Bakame yari yasinziriye, kaba karabashije kuyicaho kakagenda kakayitsinda? Inyamaswa zose ko zagendaga zigatera ingabo mu bitugu, zigenda zigafana, byaba byararangiye kazihesheje icyubahiro, cyangwa byarangiye gatsinzwe, hanyuma birangira nazo zimwaye? Rugo rwato rero, katwongere twitse gato, ari nako tuza tugana ku musozo w'umugani wacu w'uyu munsi wa Bakame n'akanyamasyo, turebe uwaje gutahukana intsinzi y'uwo munsi muri iri rushanwa ryo kwirukanka ryari ryakozwe n'akanyamasyo ndetse n'iyi Bakame. Akanuma kahise ku nkombe z'ikiyaga haciye igihe gatera amagi. Nitwa Karasira Aje Queen Gloria, mwita ku kiganiro tw'ikirukano bikorwa na Ashimari. Ashimari ndamukunda, abana bamukunda mwese. Can tell. Rest, little baby, I'll care for you. Ngaya nguko rero, runga rwato, abana rwose baba bakomeje kugenda baturirimbira. None katwikomereza umugani wacu w'uyu munsi, turebe icyakurikiyeho cyo. Ngaho rero, ndabona namwe rwose abenshi muri kugenda museka, mugenda muvuga muti: "Sha, waduha kariya kanyamasyo kagatsindira mvuna muheto ngo ni Bakame." Ariko sha, ubanza abantu benshi banga umuntu wirata. Uriya kuntu muri kugenda namwe mufana kariya kanyamasyo ngo gatsinde. Runga rwato, reka nze pe. Buse karatsinze ra? Reka turebe. Rugo rwato rero, akanyamasyo karatinda karahagera. Yampaye inka! Rugo rwato ngo ndeba bitoroshye. Rugo rwato rero, akanyamasyo. Akanyamasyo kabonye Bakame asinziriye, kagira gutya karomboka kamucaho. Yamaye inka rurata, nimundebere ka kanyamasyo noneho kagiye imbere, noneho cya Bakame kagisize inyuma gisinziriye munsi y'ibiti. Yamaye inka ruguru ndeba bitoroshye. Rugo rwato rero, urusaku rw'inyamaswa zari ziri hariya zafanaga akanyamasyo rugira gutya ruba rwinshi, maze rukangura Bakame. Yamaye inka rugo rwato ndeba bitoroshye. Nta kuntu Bakame ikangutse rwose igashidukira hejuru. Yamaye inka, iritonda iti: "Ye!" Rugo rwato rero yibuka iby'irushanwa, hanyuma Bakame agerageza kwirukanka agana ku murongo wo gusorezaho. Yampaye inka rugo rwato, nta kuntu Bakame bakugenda yirukanka, ubaka imbere ubugura inyuma, ubaka imbere ubugura inyuma, ariko akanyamasyo karimo kugenda kirukanka rwose, kagiye guhira ku murongo, kagiye gukandagiraho. Yampaye inka rugo rwato. Rugo rwato rero, kwirukanka kwa Bakame ntacyo kwari kukimaze, kubera yuko bitari bigishobotse yuko katsinda akanyamasyo, kubera yuko akanyamasyo kari kamaze kugera ku murongo wo gusorezaho, katsinze inyamaswa zose zirimo kugenda zikazenguruka, izindi zagateruye, nako kamanitse amaboko nk'umukinnyi utsinze igitego cy'umupira w'amaguru. Rugo rwato, Bakame ihageze iramwara, inyamaswa zirayimwaza, ziyivugiriza induru. Hanyuma ibonye yuko imwaye, iturumbuka rimwe irirukanka, iragenda ijya kwihisha mu ishyamba, yihisha amaso y'inyamaswa yajyaga ihora yirataho yuko izi kwirukanka cyane, kubera yuko yari itsinzwe n'akanyamasyo kandi yari izi neza yuko ariko kiruka, ariko kagenda buhoro kurusha izindi nyamaswa zose. Rugo rwato rero, amakuru avuga yuko kuva uwo munsi kugeza na magingo aya, urubyaro rwose n'ibisekuruza bikomoka kuri Bakame, iyo bibonye inyamaswa ngenzi zayo, zigira gutya, bigira gutya bikirukanka bihunga amaso yazo, byanga yuko zibimwaza, kubera yuko umusekuru wabyo yagize gutya akagenda atsindwa n'akanyamasyo. Rugo rwato rero, isomo riri muri uyu mugani: ntimukazajye mwemera intsinzwi mutari mwarushanwa. Ikindi kandi, buriya ngo utazi ubwenge ashima ubwe. Ntimukazajye musuzugura bagenzi banyu igihe mutari mwahangana nabo, ntabwo mwamenya niba mwagenda mubatsinda. Rugo rwato rero, dore uyu mugani nawo twari twabaciriye hano muri Hash Kids Studio, ukanyura kuri channel yacu ya YouTube Inuma Media. Dore nawo ndawufashe, dore nkujyanye muri ya mirima y'ibisheke, dore nkujugunyemo, muzagende muca ibisheke mubirye. Uyu mugani wa Bakame n'akanyamasyo muzawuryamo ubajye mu mutwe, muzajya mucira abana bagenzi banyu muti: "Ni umurage Hashimani Gacamigani yaduhaye, hanyuma Inuma Media iwutugezaho." Rugo rwato rero, nabashimira kuba mwagiye muntega amatwi. Mukomeze mukore subscribe ku Numa Media, muzajya mugenda mukurikiye imigani igiye itandukanye tuzajya tubazanira. Rugo rwato rero, mwakoze kugenda muneza amatwi. Ngaho nimugire gutya muheke abo bana batoya, nabona bari batangiye kugenda basinzira, ibyo batumvishije muzagende mubasubiriramo kugira ngo nabo bazagire gutya bagende bamenye uyu mugani. Rugo rwato rero, amahoro y'Imana bane namwe, ibihe byiza, Imana ibarinde. Ubutaha tuzaba turi kumwe, tugenda tubacira uwundi mugani tuzaba twabateguriye.